se mu ngo z'abana babo ngo abakazana bagendere kuri ibi abakwe bagendere kuri ibi kuba kuba si cyane please mudufashe mudusangirize na video igire kure ku babyeyi bafite iyo myumvire ibashe guhinduka kugira ngo ingo zacu isiza hazaza niza bahazaza hazaza zizabashe kubana mu mahoro icyo kintu kigende gicike cyo kumva ko iwabo w'umuhungu bakunda kwinjirira urugo rw'umuhungu wabo ngo bakeneye ko bagenda gutya kumugara agenda gutya kumugara agenda gutya. Muraho. Nk'ibisanzwe amazina yanjye banyita Jackson. So ubwa mbere tubanye kuri na YouTube channel. Ndakeka ni iyanyu muri rusange ndetse natwe kuko twafashanye. Mu cyumweru gishize ni ukuri mwaramfashije. Ari abakoze subscribe, ari abakoze share, na like ndetse na comment. Turabibashimiye mwese. Kandi Imana izajya ikomeza ibane namwe mu byo mutegura mu munsi wanyuma mwateguye. Kubera ko abantu benshi bagira plan bati umunsi ndakora iki, ejo ndakora iki, ejo ndakora iki, namwe Imana ijye ibumva mwese bigende neza. Uyu munsi rero mwagira ngo ese ni kino mbazaniye kuko nk'ubusanzwe ningiye muri ubone kuri kamera kandi nagiye muri bwumve ngenyine ariko mwizere ko turubana neza kandi maza kubyishimira. Uyu munsi rero ikintu mbazaniye ni ikivuga ngo ese uruhande rw'umuhungu wari ukwiye kwinjira mu ruhande rw'umuhungu ari kurambagiza cyangwa se aho umukobwa bakinjira mu ruhande rw'aho umuhungu w'umukobwa bazaturuka. Ni icyo kintu ngira ngo tuganireho. Amadarabu ari ayanjye, suba ngo niyo meza cyangwa niyo mabi, nawe ufite ikindi wakumbwira muri comment, niwumva hari inyunganizi cyangwa igitekerezo cyangwa igisubizo aho hasi muri comment kugira ngo udusangize tuzabisoma tuzagusubiza turebe igikwiye. Nkeneye comment zanyu kuri kino kiganiro nyaboneka, nuzaba ari ikiganiro ntugatange udakoze comment. Nkanjye ubari imbere kuri kamera uko mbyumva ntabwo nibaza ukuntu umubyeyi yivanga mu rukundo rw'umwana we cyangwa se baramaze kubana akabyivanga amare we twita nyirabukwe w'umuntu sebukwe w'umuntu cyangwa se ku ruhande rw'umuhungu nawe niko byitwa nane sebukwe w'umuntu na nyirabukwe w'umuntu. Izo mpande zombi zikunda kugongana kuri kote y'umukobwa n'umuhungu yari wabo w'umuhungu nawe umukobwa. So igiteye gutya rero uko mbyumva numva abana dukora amakosa n'ababyeyi bagakora andi makosa. Ese wowe uri kutura kuri kamera ubyumva ute ubifata gute? Ha byumva numva bitari bikwiriye ati gute? Ntabwo numva ukuntu umubyeyi ubutaramwereka aho urambagije cyangwa se uwo muri kubyumva kimwe muri iyo minsi agatangira kubwira atari ko urumva urabona. Ese ubundi urumva urabona hagati yawe n'umubyeyi wawe iba yatangiye ite? Aha niho ngiye kubonera ikosa ry'abana batangira kwishyana n'ababyeyi babo hakiri kare. Hari icyo mwahagombye kwicarana ngo ari kukugira inama kuko wamubajije iyo nama kuyikeneye, ariko hari n'icyo atahagombye kubwira ngo kukugira mu inama kuko ntawe ugeze umusaba. Ikosa rero ry'urubyiruko dukora rya mbere kubabigira mugenda ukajya kwicarana n'ababyeyi bakagutangira kuganiza ku byerekeranye n'icyo kintu kandi utigeze ukibasabamo inama. Indi nzira yindi murangwa dukoramo amakosa ni ukuntu uganira na mama wawe akubwira ati wenda urugero hano hakurya hari umuntu n'uyu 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 cyangwa se na papa wawe hano hari umuntu n'uyu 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 kandi nyirizina we mu gihe cye ntawamwerekereye aho agomba kujya. Ese kuki wowe washaka kukwereka intambwe ugomba gutera kandi nawe wenda ntawamutereshije intambwe yateye? Ese urakivugaho iki nk'umuntu uri kureba kino kiganiro? Yari sample ubona ko twinjiye mu kiganiro nyirizina. Ikiganiro nyirizina kiravuga ngo ese kubera iki nyirabukwe w'umuntu yinjira ku mugore w'umuhungu we amubwira ngo wakwitwara kuba uzitwara kuzitwara kuzitwara ko ese birakwiye? N'ubundi ndabibutsa nani hahandi muri bukorere comment mutubwira uko muri kubyumva. Ngewe nk'ubusanzwe ndagaruka n'ubundi ku batabyumva. Murabona umubyeyi ajya kuba nyirabukwe w'umuntu ariko nayo yarigeze abana. Ese
nkibaza ibyo ari gushaka kugutegurira ngo ugendemo nibyo yateguriye umwana ngo umwana we azagendemo aho yashyingiwe waya ashaka ko umukazana we agenda uko mama ashaka ubwo nitangiraho urugero uko mama ashaka ese uko umukobwa we aho ariho niko yiha kumubwira kugendera ku byo ashaka ko agenderaho ikibazo nicyo wa mubyeyi uri kutwumva ufite umukobwa washingiye ufite n'umukobwa washingiwe iwawe ese abo bana bombi ugerageza kubagira inama kimwe ese kuko umuhungu wawe we ari ufocusingaho cyane kumwumvisha amakosa ari gukora kandi n'uwawe ahantu ari gukora amakosa ndizera icyo kintu kitacyumvikana neza nakagombye kuba nishimira urukundo rw'abana banyu ukareba ko umukazana wawe akubaha akumvira ko icyo ukeneye kumutuma akumvira ukakimutuma kwa wamuhamagara akakwitaba kuri buri kimwe noneho ukarekera kwinjira mu buzima bwe umubaza ati dore mukobwa wanjye wambaye mini ufite ibisuko dore inzara dore ibiki ibyo byose ntago yari kami kawe ko kujya kubireba kubera ko nawe hari inzira bigeze ucamo zo kuwayoboza abana bawe ntibakumvira bibarengaho barabikora kandi urabireberera uraceceka ese kuko umwana w'abandi we ushyingiye iwawe ushaka kumurema ngo agendere mu buzima bwawe ese kuki wifuza kusenyera umuhungu wawe biturutse kuri icyo kujya kumvisha umukobwa ibyo agomba kugenderamo please mudufashe nk'ababyeyi mwubahe abakazana banyu kandi mubakunde ese ubundi ninde muntu wabwiye yuko umuntu mukuru abanzi neza umuto mutaka musubiza inabi yego hari abari tureko mantera bwa ngo bibaho hari igihe muzana n'umukobwa kaza ari ishyano ese ibiki n'ibiki ariko si ishyano ryongereweho ikindi iyo ribyara iki barayavuga ngo ikibi ntabwo kigerekwaho ikibi kandi neza ihosha uburakari ese nimba ubonye umukobwa uje mu rugo rwawe atitwara neza ari wa mukobwa nyine udashobotse ese wowe nka nyirabukwa wamubereye ushobotse cyane cyane ko ari nawe mubyeyi wagombye kumubera icyitegererezo aho niho haba ikibazo ese uje ari ishyano nawe ukwiye kumubera irindi shyano cyangwa wari ukwiye kumubera umubyeyi muzima nk'uko n'umwana wawe akubera ishyano ariko bikavuga ngo icyo nibyariye ntaho kijya ngomba kubana nacyo iteka kuko ntaho nzamushyira ese n'uwo nawe ko abaje mu buzima bwawe ko iyo asezerana kwitwa ngo abaye umwe nanjye kubera icyo mva kushaka gutandukanya wabaye umwe nanjye kabone n'ubwo waba utagambiriye kubatandukanya ariko mu buzima busanzwe niko biba bizagongana impamvu ukuntu bizagongana iyo urakaje umudamu w'umuhungu wawe inyiturano y'umubabaro iza guturwa umuhungu wawe kandi umuhungu wawe nawe kubwo guhagarara mu nzira ebyiri iya mama iya mugore wanjye ntago abona aho ikirenge cye cyerekeza aguma hagati ese none yatangiye kuguma hagati uzi ngo birangira agiye hehe murabizi neza ko akabura ntikaboneke ari nyina w'umuntu ane mpamvu umudamu wese avuga ngo umugabo ni umwana wundi si umwana wundi ahubwo se wowe uri kuri kino kiganiro weho wajya he si uko nshatse kuvuga yuko akagufasha amahitamo yo kuba wakumvira mama wawe ibyo akubwiye si uko nshatse kuvuga ko wafata amahitamo ukumvira umudamu wawe ibyo akubwiye ahubwo hari impande zombi uragerageza ugakoresha ubwenge bwawe kuko Imana yarabuguhaye ngo ujye ubucunga neza ubashe gukuramo ikizima kandi utagize uwo ukomeretsa n'uwo ubangamira imbogamizi y'umuhungu ya mbere agiraho ngaho ni ukuvuga ese hagati ya mama umudamu wanjye ndahagarara ku ruhe ruhande uruhande rero mbona umuntu akagombye guhagararamo ni rumwe ni urw'uko wiyumva konyine ukabasha gusanganira mama wawe ukamubwira ko ibyo ari kwivangamo atari inshingano ze ni inshingano ze kumenya ko twaramutse neza ni inshingano zo kumenya uko abana be bameze muri uwo munsi ni inshingano kumenya ko ndatwaryamye neza twariye neza ariko ntago ari inshingano ze zo kuza kunyigishiriza umugore cyangwa se kunyigishiriza ikindi runaka icyo ari cyose cyerekeranye n'urugo rwanjye mu gihe ntagiye kukimusabamo inama ngo ese mbikore gute preze mugabanye kwinjira mu ngo z'abana banyu ahubwo mugende mubajyaniye mu bishoboka kuwusenga mubajyana ijambo ry'imana
mubaraga urukundo, mubaraga amahirwe, guhirwa n'imigisha ari byo mubashyiriye. Mureke kubashyira ibyo mwanyuzemo muhahise ngo zubakwaga gutya. Zubakwaga gutya ni iby'imyaka yahahise. Muhahise havaho hakaza kano kanya. Kano kanya hakazamo ahazaza. Ese icyo kintu uri gutegurira umwana wawe koko cyakubereye kiza muhahise? Ese niba twumva ngo ababyeyi bacu cyangwa se ababyeyi b'ababyeyi bacu ari bo bitwa mukaka cyangwa se nyogokuru cyangwa se sogokuru, ese niba mwe bitarabagendekeye neza, kuki mushaka gukomeza kumva ko mwabikurura? Kuki wifuza gukurura ikintu cyabaye kibi aho kwifuza guharanira gushaka ikindi cyaba cyiza? Yego, kandi turi zonda ababyeyi ku rundi ruhande, birashoboka ko ubikora utekereza ko ukunda umuhungu wawe, ariko urwo rukundo katurugereranye n'amahirwe ya zero. Ati gute? Ese wowe kuri umubyeyi, ese wowe kuri umupapa ukaba ukuze, uwo kwinjira mu buzima uyu mwemera? Fata uwo mwana rero imyaka arimwo, ni ya myaka noneho na mibi y'ubuyobe ashaka kwigenga. Hano bakunda ngo kubikoresha mu rurimi rw'amahanga ngo ni ukuba ari independent. Kuba ari independent rero ni ukuvuga ngo afite uburenganzira bwe bugomba kumuha kuvuga ko agomba guharanira kubaho nkawe. Uwo ugomba gutangira kudiscussinga n'imibereho ye nuko ariho ni umugabo we, nta wundi muntu mu buzima ugomba kumubwira ngo meze gutya, meze gutya, meze gutya. Uwo mukobwa rero yatangiye kurakara akababara, mu by'ukuri nyirizina urugo rwanjye cyangwa se rw'umuhungu wawe rwamaze gusenyuka hakiri kare. Ariko mbonera kubwira ngo nk'abana b'abasore, icya mbere kwica n'umubyeyi wawe ni byiza, ariko please niba uri umuhungu cyangwa se niba uri umukobwa, cyari cyane ko kuko abakobwa ntabwo ibyo bintu bibabaho. Akubona n'ubu ngubu turi kuri kote y'umuhungu n'inkoga ndayigarukaho. Kuri kote y'umuhungu rero, please mwa bahungu mwe, mugabanye kuganira n'ababyeyi banyu ibintu bidashinga. Mama wawe, papa wawe, hari ibintu mugomba kuganira, ibindi bindi ni nk'uko nabivuze amuhahise cyangwa se ahambere, mugomba kuganira ku byo wagiye kumubazamo inama. Ko ku kintu tigaje kumubazamo inama, ubu ndakikwinjiriramo gute? Uri over 25. Gutangira aho kigera mu nzu ti Jacques sokana kaka ibi nibi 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 nibi. Ese Jacques se gutya na gutya na gutya na gutya. Ubundi ntabwo numva ngiyewe ibyo bintu yabiturutse na hehe? Ese ubundi gahunda zawe ko utari warazi kuzimubwira aba yazubwiwe niki? Ngo uyu mukobwa se mushaka cakuyo. Ese icyo kintu wa muhungu wowe iki kiri kukubaho? Ntabwo wumva yuko arimo gukurikira cyane bigakabya akabona n'ubwo ari umubyeyi wawe. Hari akantu kavuga ngo umubyeyi wawe wakubyaye ni kimwe, n'uwakureze ni ikindi, n'uwakwigishije ubuzima ni uwundi. Ubwo ni ababyeyi batatu. Muri abo batatu rero hashobora kuba harimo umwe utakuzuza inshingano ze kuri uwo mubyeyi wawe. Niba ari inshingano z'uwo mubyeyi hari izigerageje gutandukira, niho Imana yaguhereye ubwenge ngo uzabashe kubikontrola neza kandi ubivemo wemye, ariko ku ruhande rwa mama wawe ubivemo wemye, ndetse no muri sosiyete bakikije ubivemo wemye. Niyo mpamvu Imana yakubwiye ngo nguha ubwenge uzitiremo ikibi n'icyiza. Ariko ntabwo akubwiye ngo ubutaze kimwe ikindi kireke. Rero nanjye ndi umuhungu bari imbere, ndi umusore, ibyo navuga wenda ndiko nabyimbogamizi nanjye burya mba ndi kubyibwira. Please niba uruzi ko ukora ikosa ryo kuvuga ngo uganira n'umubyeyi wakwikerekeranye na ambiance love yawe kandi utagambire kuyimubwiraho, iryo ni ikosa n'irya mbere. Urya ntukagaye mama wawe cyangwa papa wawe wakwinjiye kuri icyo kintu kubera ko nawe niko wamwiyeretse. Ntabwo nkubwiye ngo usuzugure umubyeyi wawe, si nkubwiye ngo ntunganye n'umubyeyi wawe, ariko ku kintu cyateguwe kandi mwagiyeho inama ko icyo kintu kiri bubi. Ikindi ubu tukatuvuga ku bantu wenda bakiri muri relationship, noneho hari abandi baba baramaze kubana, noneho n'umugore wawe murabana, ese ubundi icyo kintu kiza gite? Tukibaze naho kiva. Ubundi kino kintu sinavuga ngo kiratangaje, ahubwo gitangaje cyane. Umubyeyi uri bubashe kureba ino video, uri usise umupapuro ubashe kureba iki kiganiro muri rusange, please nabo bazatubwire ibibazo mu mitima yawe. Ese ubundi cyari gikwiye ko nakwinjira mu rugo rw'umukazana wanjye nkajya kumwerekera uko agomba kubaho? Ese nari nkwiye kujya kureba uko umukwe wanjye abayeho nkumva yakagombye kubaho? Kabone n'iyo umuntu ari umubose wawe agukoresha aguhemba, hari aho bigera ukabona ararengereye, kandi we muri uguherezanya ingurane y'imbaraga zawe aguha ingurane y'amafaranga wakoreye,
ariko nayo atangiye kurengerera kuva mu murongo w'igikenewe birangira nubwo ubonye ko atangiye kugusumbuwa ukagati no urya ndabona kano kazi gatangiye kunanira kubera yuko bose wanjye atagiye kwinjira mu buzima cyane agakabye namwe rero mwababyeyi imwe urya muri nk'aba boss abana banyu bakaba abapagasi banyu ariko uyu mu boss ananije umupagasi biranga umupagasi agiye suragira ngo umupagasi agati yanjye nawe wenda umugore ubyumve ntabi ntabyumve nabi sumugore ubyumve ntabyumve nabi ni kigiranya ndi gutanga umupagasi ubwe akagombye kuba singe umwana wawe n'umugore wanjye ese n'umukwe wawe ese umukobwa aragerageza kwihanganira icyambere cyo yaje ari muto ubuzima arabayemo mbere na mbere burahindutse uko yari ariho ari kwigenga bigiye guhindukira ku mugabo we icyo ni icyambere bivuga ngo mu muryango tuzagenda uku tuzategura ibi tuzakora ibi none izo stress akizi ku nyuma y'umwaka imyaka ibiri haje ya nyirabukwe ngo ugomba kubaho gutya na gutya na gutya na gutya si umwana mutekereza ko ari imashini si umwana utekereza yuko imibereho heye igomba guhindukira muri wowe kabone urya nubwo Imana yaturemye ko araho yageze yatubwira ngo bahaye uburenganzira ariko ntimukanege kureba ariko se none wa mubyeyi we kutari Imana ushaka kugenera umukazana wawe ibyo atagomba kurenga hari uwo bashakanye hari uwo basezeranye yaba ari kuvanga ubuzima kwaba ari kuvanga ubushobozi kwaba ari kuvanga imitekerereze arahari wabihariye umuhungu wawe ko ntekereza ko utazi ko atuzuye kubizi neza ko yuzuye ese niba wari ubizi ko atanuzuye watumye ajya gushaka umukobwa w'abandi kubera iki ajya kurambagizayo mukajya gufata irembo mugasaba mugako niba umuhungu wawe umwizeye ko afite ibitekerezo bizima waretse akigenga ahubwira ngo umugengere ese niba ubona bitagishobotse ko umukazana w'umuhungu wawe atangiye gutandukira aya ahubwira ngo uzana ayo magambo ati muhungu wanjye bimeze gutya na gutya na gutya na gutya ese koko wajya ugafata iyambe ukajya gusenga ko ari byo bigena byose niho Imana isubiriza aho abababaye niho isubiriza abateshutse niho isubiriza buri kimwe cyose cyagenze nayo mu nzira zacyo sintekereza ko yakaba ari wowe wabasha kugihindura ariko niba binakunze abana bakaza kugana ababwira ati ariko mama hari icyo cyatunaniye mu buzima bwacu wakitugiramo inama aho rwose ibintu biri gutya uzabikemure neza nk'umubyeyi ubagira inama ikindi kwa mama please mudufashe cyangwa mufashe n'abana banyu nimukunda bakazana banyu nabo bazabakunda nta kabuza namwe mwabakobwa mwe nimudufashe mukunde banyuko bukwe banyu kuko n'ababyeyi bamusanze nta bandi burya niba uvuga ngo uvuye iwanyu kwa mama wawe ukazu uje iwabo muhungu nuwa ngo iwabo muhungu hamaze kuba iwawe ariko iwabo muhungu hamaze gute tukiseguremo iwabo muhungu heza hameze gute hariyo nyirabukwe mwiza kuko niwe bazakunda kurebana cyane akandi kajya kagarukamo ngo barambukazi rero naho sinabiseka ahubwo nabiseka cyane ese wa mukobwa wawe kuri kwishima hejuru y'umukobwa uje abagana ukamukinira ku mutwe ese wowe utekereza ko hari ahandi nawe bazagukinira ku mutwe igakubana neza ubaye n'undi mu mahoro niba ubona umugore w'umusaza wabangamiwe bigira ibyawe wibigira ibye kuko nawe ejo ni wowe wakagombye kumwigiraho kuko yakubanjirije ukahakura isomo ukabona uko wabyitwaramo kabone n'ubwo uko nawe bitari kugenda neza ifuze kumugira inama wikwifuza kumusenyera ese ubundi urinde ubona ko uwo nguwo unaniranye ko twabana uwo wizeye tuzaba tugashobokana ngo ni musaza ngo urankunda da ese uwo mwizeye wiki tubyite se ko abo bakobwa bose aribo bazajya baza ari babi njyewe nkana ni mwiza kuki mudatekereza ko musaza wanyu ari mubi kuki mudatekereza ko muri babi kuki mudatekereza ko na mama wanyu ari mubi nubwo bose bajya bavuga ngo nta mwana ngo ujye umenya ko nyina ari mubi niba utanabimenya ahubwo waba ufite ikibazo nyoko mwiza uramumenya na nyoko mubura mumenya so mubura mumenya na so mwiza uramumenya niba ubona ko kutabasha kumenya umubi muri abo bantu ngo umenye ngo famiye yanjye iteye gutya kankoresha ijambo rikomeye navuga ngo ntabwo wuzuye kabone uretse no kuba wamenya uwo muntu wundi mu bana ngo umenye ko aba neza cyangwa ko aba nabi
ni ibintu rwose wakagombye no kumenya ugifite n'imyaka nka 12 kuzamuka. Niba rero ugeze ku myaka 25 ishyira 30 utaramenya ngo mama wawe ni muntu uyu, ibi ngibi yabyihanganira. Mu papa wanjye ibi yabasha kubyihanganira. Bashiki banjye ibi n'ibi ndabizi neza ntago bashobotse cyangwa ibi barashobotse. Nkubwize ukuri ko sinzi niba uparitse nabi aho guparitse nabi cyane. Ni ibintu wakagombye kwigaho ukamenya ukuntu uzatwara umugore wawe, famiye yawe muri situation mu gihe uri kubona batangiye kugongana gukomatana icyo bita imitwe. Mu gihe rero icyo kintu cyatangiye kubaho ukumva ko utari kumenya ngo aho bipfira, nuko nawe wapfuye kare. Ntabwo gusa ubwo gute washyira umucamanza urubanza ngo najye kuruca ari gusinzira cyangwa se yaje yanyweye yasinze. Harya ubwo umucamanza yaca urubanza neza? None niba nawe wa mugabo we uba utazi uruhande rubi hagati y'umubyeyi wawe n'umugore wawe, ushobora kuba utarumenya nibyo, ariko ibisigisigi by'inkomoko wabonye kubimenya. Ikindi niba ubona ko nk'ibyo byose byanze mukamutuye hafi, igisubizo ni iki? Burya icyiza ni ugutura kure mu gihe ubonye byatangiye kwanga. Ni byiza ko twakegera imiryango yacu, tukegera ababyeyi bacu aba aribo bose, ariko mu gihe ubonye bitangiye kwanga, igisubizo ni ukumuvinga ukava mu ntera imwe ukajya mu yindi ugasigamo distance, bakajya bahura bakumburanye. Kuko ni hano wa mwana waturutse ngo ntazi bana zidakomanya amahembe. Izo zibana zikomanya amahembe iga kuzitandukanya, ntizongere kuyakomanya. Nuzitandukanya bizajya gucira wenda byibuze agahe. Baratangiye kumenya aho bipfira, kandi mu by'ukuri iyo abantu bakumburanye bazafatanye urugwiro kabone nubwo habaho kurenzaho, ariko uko biri byibuze biruta kurebana mu mboga maso ku yandi. Rero ibisubizo ni byinshi, imiti ni myinshi. Mu gihe byanze ntabwo umuti ari wamubwiye gusenya kubera umuryango wawe. Niba ubona wasenye kubera umuryango wawe ugatandukana n'umugore wawe mugatandukana burundu, uzamenye yuko nta n'umudamu wundi muzashobokana, kuko imyanzuro yawe iri hafi ya ntayo, iparitse nyine uko. Nawe rero ahubwo watangira gushakiramo ikibazo kuko itari no kuri famiye yawe, ko nawe ubwawe uri ikibazo. Ariko ngo ni nk'undi mukobwa wakabonye kubaho kashishoza, ntagahombye kuza kuguhitamo, azi neza ko wumva amabwire y'iwanyu. Uwundi uri umuntu wumva amabwire gute? Amabwire wakagombye kumva ni amabwire y'ikintu cyiza, aho gutuma nakubwira ngo umugore yakoze ibi n'ibi, ahubwo ngo ubisesengure nawe ugatuta mu gutwi. Urugero ngo umugore wawe yantutse, eske uratekereza umwana w'imyaka 24 n'itanu ari uwo kujya gutuka umukecuru w'imyaka 50, wa mukecuru atabanje kumusomborotsa ngo amubwire amagambo mabi? Ubwo urukumva nawe ifatire ikigero wa mukwewe wowe w'umuhungu dawura aho hagati, wowe ni ryari wakwisanga watunganye na nyoko ubukwe ukamutuka koko aho wabwa ngo mabukwe namututse cyangwa databukwe namututse, mu gihe wowe kwisanga utabikora kuko uri kubyumva ko umugore wawe yabikora? Ese utekereza ko wenda uwo mukobwa badafite indangagaciro za kimuntu nk'izaba? Utekereza ko se atazi ngo discipline ni iki muri we? Rero hari igihe umuntu hajya habaho cyangwa wamugana uvuga ngo wirukansa imbwa cyane ukayimara ubwoba, bishoboke kuba naho hantu ariko biba byaragenze, ugasanga umuryango wanjye wirukankanye umukobwa agera igihe arahumagira araruha arananirwa ahagereye, teka ncikame ndwane kubera ko n'ubundi ndabona nta maherezo, nareze nambaye imyeru ku bwabo, nambaye buri kimwe cyose cy'umweru ku bwabo kugira ngo nkunde mbereke ko nta cyasha mfite. Kano kanya nanjye rero kante ibyondo muri wa mweru babone ko burya n'umweru ujya wandura ugasa nabi. Ndakeka munabizi neza ko nta kintu cyandura nabi nk'umweru. Umweru yujemo akantu k'akazinga gato, umwenda uhita uwujugunya cyangwa ukajya kumesa. Ubwo ugiye kumesa ni ukuvuga ngo ubonye nta yindi choice wakora. Ariko burya umukara murabizi neza ko iyo hari akantu kaguyeho kanduye urafata ugakubitaho amazi ugahanagura bigakunda ukakomeza umwenda ukawambara. Rero uwo mukobwa nawe aba yageze igihe cyo kunanirwa ngo ati kancikama hasigaye aho bigeze ndananiwe, nta kundi nabigenda, simfite umugabo, simfite abo umugabo nawe hose ni njye njyenyine n'urubyaro rwanjye, sindi bujye kuregera kwa mama ntacyo rubuze gukora, sindi bujye papa ntacyo araza gukora, ahasigaye rero nanjye kanibere nka yangabo y'inkotanyi harya ngarwaniye hehe i Kigali ari 20,000 bigatsinda 200,000. Nuwo rero nawe niko batangiye kujya kurwana, byita ngo no kurwana umuhenerezo, avuga ati singomba gutsindwa
ngomba kurunambamo nkanambara n'umugabo wanjye. Rero uwo muhoye mujya mumunenga nubwo haza abakarishye ko burya gukariha no kubaha biratandukana, iteka ntukabeshyerwe gukarishye ko agize gute ashira isoni. Gukariha ntabwo tumenye twese kwitonda mu kanwa, hari umuntu nyine mu kanwa wumva ashyushye. Ijambo gushyira ndakeka mu kuryumva, akazaho n'undi uvuga atuje, cyane cyane aho havuye wa mugani uvuga ngo ngo ivuri konje ryo rigenda gute, gere twika inzu. Ubwo gutwika inzu rero ni uko wavuga ko wawe unducecetse ntumenye ibimurimo, ariko agutunguriye. Uribaza ati se wawe uyu muntu niwe nari nzi cyangwa batwapishirije bampaye undi wundi utari uyu nguyu. Rero reka twige kubana neza mu mahoro, twige kubana n'abakazana bacu n'abakwe bacu neza, tubishimire. Wikwiyumva yuko uri uwuhindura, kuko wakagombye uzi guhindura, wakagombye kubasha guhindura umwana wawe washakiye ahandi, ukahamenya icyitegererezo ko ahari. Nimba wa mubyeyi we, wa mupapa we, wa muramukazi w'umukobwa ubona utarabasha kwihindura guhindura umwana wawe aho yashakiye, please wikwanduranya n'umwana w'abandi ujya kumutera rwaserera. Please mwubahane, mukundane. Ikintu kirimo amahoro ntabwo gica umugongo, gica inzira. Mushake ibisubizo by'ukuntu mwakubahana, mukundane, mwunge ubumwe. Nicyo gihe abana banyu bazumva bafite amahoro. Uko niko kurema amahoro, niko kurema amahoro mu muryango. Mugihe ibyo ngibi bitabikoze rero, watangiye kurema intambara mu muryango, amacakubiri, kandi si aho honyine. No mu bana bari gukomoka kuri abo bana banyu nabo bizabagiraho. Buriya wishe imiryango ikuranye ku bisekuru bigeze nko muri bitanu, bitewe n'akantu kamwe kabayemo. Ngo mama ntashaka umukobwa, ngo umukobwa ameze gutya na gutya na gutya na gutya na gutya. Please, mu gihe ijisho ryawe ritari ryibonera wa mugabo we, wa musore we, wa mukobwa we, wireberwa na rubanda, irebere. En plus no kuba amaze kubaka. Please, mushishoze, bavuga ngo kamera nirebe ikageza kuri. Yirenze, urebe, ushishoze ujye gufata umwanzuro, uzi neza ubusobanuro wahereza umuntu wabona. Kampinira aha ngaha, ejo n'ejo bundi tuzava mu kindi kiganiro. Ku bari bugira ikibazo, kuri utereho komanteri, mutubwire ese koko mwebwe mubona bikwiriye ko ababyeyi bakagombye kwivanga mu nkundo z'abana babo, cyangwa nimwe bidufashamo abari nk'inkunga ikomeye. Turabasabye mukore share na subscribe. Turabakunda. I love you. Ciao ciao.